Nyumganya wa Cash Cash and Bless Me. Kwa je telefoni is you who say isimo FM hello. Yego. Yego. Yego nyini. Yego. Oya na hindi kusuzu munu. Isimo FM hello. Yego. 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 Baku itande. Wa nika jande di. Jande di. Uri tayari Calvin Banda guhereza amafaranga none anga. Fasha nda shish. Sawa. Jewo kubaza. Banda twaji. Ikibazo cya mbere utekereza ari rihe barankunda kurusha andi mabara amasegonda make ukunda braka urakoze kugerageza abantu asigaye telefone eshatu gusa twihuta uradomagara kuri 0788 2034 93 isimo FM hello hello yes yes bakwita nduherereye he Emmanuel Gasoji, Calvin Banda ari tayari kuguha bitanu urimo? Ako baba, urimo koko? Bana ndahabahe. Sawa. Ikibazo ngiye kukubaza. Utekereza ari rihe barankunda kurusha andi mabara? Ukunda umweru. Hmm? Asquase sibyo turagiye ku kibazo cya kabiri twihuse cyane ako tricky nago uri kumbanira ku kijyanye nuko urumva yes mwiriwe bakwita nduherereye he nitwa Vincent Chikari sawa twagiye sana ikibazo nshaka kukubaza mu nkwira amafaranga yego utekereza ko mfite tatu niba nyifite iherereye he tatu tatuwaje ok ntekereza ko iri mu gatuza cyangwa kuboko urakoze cyane kugerageza ninakuriye David mu Bugesera yego ikiganiro naje kurikiranye urakoze cyane Calvin Banda ngiye kukubaza ikibazo yego niba ukunda gukurikirana umuziki cyane ninde tuzi nk'umwamikazi w'injyana ya pop wa pop ne Bobo Marley Agese Bomare bari mwamikazi baba Wapopu none Gano na mubaze urumva mugenzi wawe aho ngaho niba yabishobora D4D is my family D4D naza aho ngaho kwanza mukanya ndamubaze Is my family Hello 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 Baba ubona amafaranga ukeneye pe Hello Yego ni Steven Muhanga Steve twihuse cyane mbanda afite ikibazo ajya kukubaza hanyuma twikomereze Yego nditeguye Yes nuwuhe mujyi mukuru w'Ubuhinde Umujyi mukuru w'Ubuhinde Mumbai Urakoze cyane kugerageza Telefone yanyuma hanyuma twakire Kuwe. Yaza ko mbonye tubitoroshe cyane. Telefone ya nyuma isimo FM lewe. Hello. Hello. Yes, yes. Uri tayari bakwita nduherereye he? Nita kwizera. Ah, okay. Twagiye mbanda jya kubaza ikibazo cya nyuma dusoze show. Yari. Nuwe mujyi mukuru wa Turukiya cyangwa Taki? Taki. Yakije cyo. Ubugugiri mu kazi. Mbo, urakoze cyane urufite amasegonda. Yabyizi mu na cece. Anyways, banda ugiye gutunyuriramo ibisubizo by'ibyo bibazo, ugiye kubasubiriramo ikibazo wabajije na buri gisubizo, hanyuma twakire ikiganiro cy'urukundo aka karirimbo kampa wowe. Aha, di. Wiriwe neza? Mbameze neza rege. Imbere y'Imana nje gusanga imyaka na gukeke. Buriyo urandisa pointinze. Oya, ni ibintu byo muri filime. Filime meruka kureba. Uba ubyizukuri. By disappointed. Nje narinzi ko
nje nawe urumva nje numuntu nanzi ko wenda igihe cyari kuzagera hakabaho urasetsa umwibwira none nje gusanga nce cyo